Abantu benshi bati Manchester United izaba ikomeye. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Icyo nemera cyo, Man U izanye Youri Tielemans, amuzanye, mwongeye muri médiane, yego, ariko byanga byakunda kurekura Casemiro winjiza Youri Tielemans n'ubundi birahabanye cyane. Ya gusa Arsenal izaba ikomeye, nta n'ikipe igomba kuzagira gute kuzayigereranyaho. Reka dufate uruhande rw'iburyo, ngo ni Amad Diallo cyangwa se Bryan Mbeumo na Bukayo Saka, tuba comparing buri muntu ari mu bihe bye byiza. Uwatsinda ibitego byinshi yaba Bryan Mbeumo, aho ngaho ndabyemera. Ariko ku kijyanye n'ikipe, gukina hamwe nka ekipe, ikipe ya Arsenal still ifite amahirwe menshi n'ubundi yo kuzaza imbere ya Manchester United. Abantu benshi ngo Manchester United, ngo ubuse ngo Manchester United igomba kuzahura na challenge ikomeye cyane, kubera ko simba n'ihigiga ikipe ya Arsenal. Abafana ba Manchester United aho muri hose mutuze. Aha, nibyo ngo mwubatse ibirwi, yego, ariko aho bigeze, manda tugezemo ni iya Arsenal. N'ikimenyimenyi, season itaha umutoza wamenyereye shampiyona azaba ari Mikel Arteta. Ariko mbere na mbere, akantu ubanza ukajyane ukabike mu mutwe wawe: Arsenal niyo kipe izaba ihari imenyeranye muri shampiyona, ndetse n'ikipe ya Manchester City. Nizo kipe zizaba zihari wenda zifite abakinnyi bamenyeranye, Manchester City ndetse n'ikipe ya Arsenal. Izindi zizaza wenda ziza zihangana, zivaho, zihangana, zivaho, ariko nibagera kuri Arsenal, Manchester City, mbona arizo n'ubundi zizakubana, kuko Manchester United sinyibona iza ngo ihigike aya makipe abiri. Arsenal na Man City n'ubundi still zigiye gukomeza kuyobora mu gihugu cy'Ubwongereza. Umuntu rero ukomeje kuvuga uti bimeze gutya na gutya na gutya na gutya, ati Arsenal, Man City, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Newcastle, Aston Villa, ngo Manchester United, Man U muyikuremo, Chelsea muyikuremo, ayo makipe yose muyakuremo, na Liverpool muyikuremo, amakipe nayo Arsenal na Man City. Arsenal na Man City nizo kipe byibuze ubona ko ari ikipe zifite abakinnyi bamenyanye, kuko Man City mu izamu ni kwa kundi, defense ni kwa kundi, hagati nyine ubona ko ari kwa kundi, wenda hakiyongeramo Elliot Henderson, attaque ni ya yindi, Phil Foden yongereye amasezerano, Jeremy Doku arahari. Man City izaba ari ya yindi, ahubwo izaba inaryana. Kuri Arsenal icyo isabwa ni ikintu kimwe: Arsenal ntabwo isabwa kongeramo undi mu winger wenda ngo uri hasi, isabwa umu winger nk'uko twahoze tuvuga kuri Vinicius Junior. So aba Man U mujye ku ruhande, Arsenal irabarusha, Arsenal irabarusha, Arsenal irabarusha, kubera ko hari ukuntu nyine urabona nko kuva mu kwezi kwa munani, kwa kundi amakipe nyine aba atsinda, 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 hari ukuntu ikipe match eshanu za mbere zitsinda, yatangira kwinjira muri match esheshatu, zirindwi, umunani, 10, aho ngaho ugatangira noneho kuyireba ukavuga igatangira kunganya. Burya iyo ikipe inganyije gatatu shampiyona igitangira nyine, kuri journée, tutarajya kuri journée ya 15, ukabona ikipe inganyije gatatu itsinzwemo rimwe, hita uyikura mu gikombe cya shampiyona, hita uyikuramo. Muri Premier League bisaba guhozaho. Ikipe mbona izakora title race ni Arsenal na Man City n'ubundi, keretse Enzo Maresca niyivangira, naho ubundi biri mu biganza byewe n'umutoza Mikel Arteta kugira ngo babe bahangana mu gihugu cy'Ubwongereza. Enzo Maresca ni umugabo w'umutekinisiye ku kijyanye no kuba yakora ikipe igakomera, ikanatwara n'ibikombe, kuko ni umutoza utwara ibikombe, ariko nanone kuri shampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza ni iyindi level. Hari ukuyikina ariko hariho no kuyitwara. Kuyitwara ni kimwe, no kuyihatana ni ikindi. Kuyihatana ni kimwe, no kuyitwara ni ikindi. Wowe uzi buri weekend gutsinda, ejo weekend gutsinda, mu mibyizi gutsinda, weekend gutsinda, nta mpamvu kunganya, wapi, kunganya bahita bakunyuraho. So kwari ukugira ngo wenda nkoreshe iminota mikeya itatu cyangwa ine cyangwa itanu, nkubwire ngo ubutaha ni Arsenal na Man City zizaba zihanganye. Nizo kipe ebyiri zizaba zihanganye ku gikombe cya shampiyona. Izindi muri kujyana mumbwira Manchester United, Liverpool, Chelsea, rwose muzishyire ku ruhande. Noneho Liverpool byagiye gupfa, izana umutoza uvuye muri Crystal Palace, muri FC Bournemouth. Wenda ibyo ntabwo wabigenderaho kuko na Arne Slot yavuye mu Buholandi, araza aragitwara, ariko yahasanze abakinnyi beza. Ubu ngubu ba Mo Salah baragiye. Kanda subscribe, turaza kugaruka nyine turebera hamwe ibindi biraza kuba bihari.